Bonjour, wadusobanuriye impamvu imihango iza yabaye umukara atari umutuku neza? Uri mu gihe cy'imihango ukabona n'ubundi iraje. Rero hari uburyo iza ukagira ni isanzwe kandi nyamara arinda iri kuvamo. Rero ibi nabyo bishobora kuba byaba intandaro yo kuba mwese turabasuhuje aho muri hose kandi tubaha ikaze, muri ab'agaciro ku buzima bwacu. Gahunda y'umunsi igiye kugaruka kuri topic y'imyororokere ijyanye n'imihango. Muri komenti abakunzi benshi cyangwa se banditse muri komenti, umwe yaranditse aravuga ati bonjour, wadusobanuriye impamvu imihango iza yabaye umukara atari umutuku neza? Ni ukuvuga ngo we yarashaka kumenya impamvu, ese ni igiki kibitera, ese niba ari gutyo bimeze yakora iki? Birashoboka ko nawe waba ufite ikibazo kimeze utya, cyangwa se hari umuntu wese ufite ikibazo kimeze utya. Wowe icyo usabwa, kora subscribe, ukore like na comment, ubundi nawe ubutaha tuzakore ikiganiro tugusobanurira cyangwa se tugufasha mu kibazo waba ufite, kubera ko mu bijyanye n'imyororokere habamo ibibazo bigiye bitandukanye. Kubera ko hari uburyo umudamu ajya mu mihango ugasanga we ayimaramo iminsi mike cyane, munsi y'itatu, hari n'undi ujyamo akayimara iminsi irenze irindwi kuzamura. Ni ukuvuga ngo rero habamo ibibazo bigiye bitandukanye. Wowe icyo usabwa ni ugukurikirana iyi video kugeza igihe irangiye, iraza kurangira usobanukiwe neza impamvu ibitera kuba wajya mu mihango amaraso akaza asa n'umukara. Mwese mbahaye ikaze. Mu busanzwe buri mudamu wese agira ukwezi k'umugore, kandi ukwezi k'umugore kurimo ibice bigiye bitandukanye. Igice tugiye kureba ni igice cy'imihango, ni igice cyo bita menstrual phase. Ubutaha tuzareba muri kijyanye na ovulatory phase. Rango muri iki gice cy'imihango rero habamo ibibazo bigiye bitandukanye. Hari umwe ujya mu gihe cy'imihango akayimaramo iminsi mikeya, hari n'undi uyijyamo akayimaramo iminsi myinshi hejuru y'iminsi irindwi. Ni ukuvuga ngo rero muri iki gice kijyanye n'imyororokere habamo ibibazo bigiye bitandukanye, ariko inama nziza ni iyo kubona impinduka idasanzwe ku buzima ukerekera muganga specialist kuri icyo kibazo ufite. Niho ubasha kuba wasobanukirwa byinshi, ukabasha kuba wabona n'ubusobanuro bwimbitse ku bijyanye n'impinduka wabonye. Rero gahunda y'umunsi tugiye kureba ese biterwa n'iki kugira ngo ube uri mu gihe cy'imihango, ko tuzi ko imihango akenshi iza n'amaraso. Kubera iki ushobora kuba wayijyamo ukagira imihango isa n'umukara? Hari ibintu byinshi rero, gusa ibi iyo bikubayeho si ikibazo kuba wayigira, ahubwo ni ikimenyetso kigaragaza yuko ufite uburwayi, ni ikimenyetso kigaragaza ubundi burwayi ufite mu mubiri. Kugira rero amaraso asa utya bishobora kuba byaterwa n'ibintu bigiye bitandukanye. Ikintu cya mbere gishobora kubigiramo uruhare imihango kuba itazira igihe, nk'uko bisanzwe hari itariki ya buri mudamu igera akajya mu gihe cy'imihango. Uko ubwonko bumeze, igihe itariki yigeze, ubwonko butanga komande bugatanga ku bice bigiye bitandukanye, n'ubundi bigiramo muri urwo ruhererekane n'ubundi bigenda binyuramo. Hari uburyo rero haba habayeho ibibazo bigiye bitandukanye, bityo bikaba byatuma imihango iza itinze. Rero iyo itinze, ayo maraso n'ubundi yagombaga gusohoka aragenda akireka muri nyababyeyi. Igihe yazazira rero niyo mpamvu ashobora kuza ugasanga yahinduye ibara, ugasanga ntabwo isa n'umutuku neza, ugasanga isa n'umukara. Rero uku gutinda kw'imihango nabyo biri mu bintu bishobora kuba byatuma imihango iza isa n'umukara. Akenshi bikunda kuba ku badamu bari kujya muri menopause, kubera yuko follicle stimulating yo muri luteinizing hormone usanga yaragabanyutse, bityo bikaba byatuma izo mpinduka nazo zishobora kuba zabaho. Kubera yuko iyo urimo kwegera mu gihe cyo kuba wajya muri menopause cyangwa gucura, bityo uko ugenda igabanyuka bikaba byatuma habaho, igihe ugiye kujyamo habaho ubutinde
bikaba byatuma n'ubundi biza kubaho impinduka imeze gutyo. Indi mpamvu ya kabiri ishobora kuba yabigiramo uruhare ni ukuba ufite udukoko twinshi mu myanya y'ibanga. Birashoboka yuko ushobora kuba ufite udukoko twinshi dushobora kuba twagutera ama affection n'izindi n'ibindi, ariko ni ukuvuga ngo iyo ufite udukoko twinshi mu myanya y'ibanga, iyo ugiye mu gihe cy'imihango nayo utwo dukoko dusohokana n'ayo maraso, bityo bikaba byatuma n'ubundi amaraso ahindura isura yayo bitewe n'udukoko ufite uko tumeze. Rero nabyo bishobora kuba byaterwa n'udukoko twinshi ufite mu myanya y'ibanga. Niyo mpamvu ni byiza yuko ushobora kujya kwa muganga mu gihe ubona ufite ikibazo kidasanzwe. Ikindi cya gatatu gishobora kuba cyatuma n'ubundi amaraso aza adasa n'amaraso neza, cyangwa se imihango ikaza yahinduye isura y'umukara, ngo imiti imwe n'imwe harimo iyo kuboneza urubyaro. Hari umudamu ushobora gufata imiti yo kuboneza urubyaro ku bijyanye no kuboneza urubyaro. Hari uboneza urubyaro ntibigire icyo bimuhinduraho bitewe n'uburyo yakoresheje. Hari n'undi uboneza urubyaro ugasanga umubiri we wananiwe n'ubwo buryo yakoresheje, impinduka zikaza ari nyinshi, ahagira umutwe udakira, ahandi ugasanga yajya mu mihango ya imihango igatinda gukama, yabari mu mihango ugasanga yacitse intege cyane. Ariko hari undi uboneza urubyaro umubiri we, imisemburo yo kugenda ikora, uko imyakura igenda ikora, uko ovulation igenda ikora, cyangwa se uburumbuke bw'ukora, ugasanga ntago byahindutse. Bivuze ngo abantu turemye mu buryo butandukanye. Rero ubu buryo bwo kwa muganga wakoresha uboneza urubyaro nabyo biri mu bintu bishobora kuba byatuma imihango iza yahindutse, ariko ubwo buryo bwo kuboneza urubyaro siko bwose bwatuma habaho izo mpinduka. Ni ku bantu bimwe na bimwe usanga harabayeho impinduka. Ikindi cya kane, gutinda mu mihango. Nk'uko twabibonye, imihango ubundi ni bya bintu byari kuzatunga umwana hamwe na rya gira itabashije kuba ryahura n'intangabo ngo bikore umwana. Ibyo ngibyo yihari iminsi runaka ishira, byose bikamanuka biri muri fomu, biri mu bwoko bw'amaraso. Rero hari uburyo iyo mihango uyijyamo, ugasanga uyigiyemo igihe kirekire. Ubundi ubusanzwe bifatwa ko ushobora kuyibamo mu gihe cy'iminsi itatu, itanu kugera kuri irindwi, ariko hari usanga yarengeje iminsi, ugasanga ijyamo igihe kirekire cyane kandi agatakaza n'amaraso menshi cyane. Gusa ni byiza mu gihe ubonye ufite iki kibazo, ni byiza ko wakihutira kwa muganga, ubundi muganga akaza kugufasha. Rero birashoboka ko wayimaramo igihe kinini, ku munsi wa mbere cyangwa se ku minsi ibanza ukabona ije ari amaraso asanzwe, ariko ya minsi ya nyuma ugasanga ije itameze nk'amaraso igitangira. Ibi rero ni ya myanda izana n'ayo maraso ya nyuma, ntabwo ni nk'aho iba iri kwikoropa, ntabwo ni ya myanda ya nyuma iba iri kuza, bityo byaza byivanze n'ubundi bikaba byatuma isa ishobora kuba yahindura ibara. Ikindi cya gatanu gishobora kuba byatuma n'ubundi habaho iki kibazo cyo kuba imihango yasa n'umukara. Guhangayika cyangwa se kwiheba nabyo biri mu bintu bishobora kuba byatuma imihango yawe ihinduka. Kubera ko twabonye muri video yashize ibintu bishobora kuba byatuma imihango itaziringa. Wangu iyo ugize stress cyangwa se ukaba wahindurana n'agace wari utuyemo, cyangwa se muri uko kwezi ukaba wagira ibibazo bigiye bitandukanye, biragenda bigahindura imikorere y'ubwonko, bityo bikaba byatuma ya tariki n'ubundi yagombaga kuziraho ihinduka. Bituma n'ubundi habaho impinduka ku bijyanye n'imihango kuba yasa n'umukara. Ikindi cya gatandatu, kuvamo kwinda. Hari uburyo umudamu ajya mu gihe cy'ukwezi akajya mu mihango bisanzwe, akagira ngo ni ya minsi isanzwe, kandi nyamara inda iri kuvamo cyangwa se inda yavuyemo. Bivuga ngo hari uburyo uvamo inda ntubimenye, kuko hari inda nyinshi zivamo umuntu ntabimenye ziviramo. Urugero, wayisamye utabizi, n'ubundi igihe cy'imihango igeze ibasha kwivanamo, ugira ngo ni ibintu bigiye bisanzwe. Bivuga ngo hari uburyo uvamo inda ntubimenye, yavamo n'ubundi ukabona amaraso aje yahinduye ibara. Ni ukuvuga ngo rero birashoboka yuko nk'uko twabibonye mu mavideo, muri video yatambutse,
twabonye impamvu ishobora kuba yakwivanamo, twabonyemo no kuba bitewe n'uko igi iremye cyangwa se n'uko umwana wiremye, twabonye ko hari nk'ibice bishobora kuba byatuma nk'ibice bitiremye kugira ngo umwana abe yabaho, ugasanga umubiri wo ubwawo umenye yuko iryo gi ridashobora kubaho, n'ubundi igi rigahita ryivanamo. Ahubwo rero muri uko kwivanamo hari igihe bihura no kuba n'ubundi uri mu gihe n'ubundi uri muri cya gihe cyo kuba wakagombye kuba uri mu gihe cy'imihango ukabona n'ubundi iraje. Rero hari uburyo iza ukagira ni isanzwe kandi nyamara arinda iri kuvamo. Rero ibi nabyo bishobora kuba byaba intandaro yo kuba yaza isa yahinduye ibara. Gusa icyiza gikomeye kiriho kuri wowe wakibonaho iki kimenyetso cyangwa se imihindagurikire y'imyororokere imeze icya mu gihe cy'imihango, ni byiza yuko wakegera muganga uri specialized muri icyo kibazo ufite kijyanye n'imihango, wakegera umujinekologi kugira ngo agufashe. Kubera ko hari igihe ukomeza kugira n'ibya bindi biraza gushira kandi ufite ikibazo gikomeye nk'uko twabibonye hejuru, kuba yaza imeze gutya n'ubundi bishobora kuba byatuma n'ubundi hari ikibazo kindi gikomeye ufite mu myanya y'ibanga cyangwa se mu bijyanye n'imyororokere, bikaba byatuma ugira ikibazo gikomeye. Rero inama ya nyuma ni uko mu gihe ibonyeho ufite ibibazo bimeze utya, ni byiza ko wakihutira kwa muganga akabasha kuba yagufasha kugira ngo usobanukirwe byimbitse impamvu yateye icyo kibazo ufite. Ndabashimiye. Gusa niba nawe ufite ikibazo runaka ufite ku bijyanye n'imyororokere, ibuka kugenda wanditse munsi comment. Ikindi nubona iyi video hari icyo igufashijeho, ukande kuri like. Ikindi nubona iyi video ari nziza cyane, ukande share no ku bandi kugira ngo babashe kuba nabo babona amakuru ajyanye no kuri kibazo. Kuri video y'ubutaha tuzareba ese ni ibiki ushobora kuba wakora mu gihe ujya mu mihango ukababara cyane. Ese ni iki wowe ubwawe wakifasha? Ese ni iki ushobora kuba wakora kugira ngo haze kuba habaho ziramagara zimeze kuriya nko kuba waribwa umutwe cyangwa umugongo ukakurya cyane? Ese wakora iki? Ni muri video y'ubutaha. Ibuka gukora subscribe. Mwese ndabashimiye, murakoze.